Tariki ya mbere Gicurasi buri mwaka ni umunsi mpuzamahanga w'umurimo mu Rwanda. Uyu munsi wizihijwe kimwe na handi ku isi yose, ariko abantu batava mu ngo kuko gahunda ari guma mu rugo. Kuri iyi tariki kandi mu Rwanda uyu munsi wizihijwe, bamwe mu bakozi bagenda bagaragaza ibibazo n'imbogamizi zitandukanye. Urugero ni bamwe mu bakora ugasanga badahembwa, abandi ugasanga ntibahemberwa igihe, abandi ugasanga barahohoterwa mu kazi, hakaba n'abagaragaza akandi karengane gatandukanye nko kubwirwa nabi, gutukwa ndetse no guteshwa agaciro, yemwe n'abahabwa inticantikize, aba nabo ngo ntibonekere igihe nk'uko babivuga, icyo bita serumu cyangwa se gatonyanga mu nyanja. Nta mwaka ushize aba bose tuganiriye badutangariza ibibazo bafite bavuga ko bidakemuka. Giranye amasezerano nabo muri 2017 ni ibiri bushize batubwira ko buri buki bakaza bakatwishyura ntibyabaho buke ndetse bigeraho tuvugana muganira nabo mbabwira ko ni kuri Noheli ko muzagira twagiranye amasezerano hari cyo mwaduha baragenda baduha ndetse umuntu 2200 kugeza kuri itariki imyaka ibaye ibiri irengaho ubu bugiye kubaho gatatu tutarabona amafaranga nta n'icyo tuvugana nabo rwose bari twaragiranye amasezerano bazanye abakozi ngo ba ministeri baratubarisha turabara twemeranywa amafaranga nk'ubu iwanjye bari banyemereye miliyoni 6 izo sinazibonye nta kindi twe ntatwe nta masezerano ndi baduhaye uretse ibyo 2200 ibindi byo biri mu karere niyo bi kuko baduhaye 2200 babiduhereye ku kagari ariko abandi barishyuwe ariko twebwe ntabwo turishyurwa kandi hashize imyaka 4 aratubareba tugira ngo bazatwishyura duhora tugenda kwishyuza twagenda bakatubwira ngo amafaranga azaza kandi kuri site tukibona ariko amafaranga tugategereza tugaheba hashize imyaka 4 izana n'ubu amafaranga yari namesha yageraga nk'1500 hashize imyaka 4 bavuga ko bazatwishyura baranabara ariko kugezerana n'ubu imyaka inishe za amafaranga twarayabuze twarirutse naho tutageze niba utare hose twaragiye akadushyira muri mashini ngo bikagaragara ariko amafaranga gusohoka byaranga umuyobozi w'umurenge ushinzwe imibereho myiza y'abaturage akatumirwa kubwira abantu ngo bakore ibintu by'ubugoryi byatubabaje ageze hano nadutukaga turi ibigori by'ubugoryi baduhagaritse turi gukora ubuyobozi bw'umurenge nibwo bwaduhagaritse budutwara n'ibikoresho ntacyo yigeze tubwiye ngo dukora nk'ibigoryi gusa ubwo rero twabuze uduhemba kuko n'ibikoresho byacu babijyanye baduhagarikiye akazi turasaba ko baduha insimbura mu byizi y'uyu munsi mu kiganiro twagiranye ku murongo wa telefone na bica mu maka Dominique uyu ni umujyanama w'inzego z'impuzamasendika kotrafu Rwanda ari rwo rubuga rw'umurimo n'ubuvandimwe mu Rwanda akaba anashinzwe porogaramu yo kunganira ibikorwa by'abagize kotrafu Rwanda yavuze ko uyu munsi mpuzamahanga w'umurimo ubaye abantu bibukiranye uburenganzira bw'abakozi umushahara agaciro ubwiteganyirize n'ibindi bigenerwa abakozi avuga ko hashize imyaka 11 haharanirwa ko hajyaho umushahara fatizo ariko kona n'ubu ngo ntakirakorwa n'amafaranga 100 gusa bakibariraho ndetse kugeza ubu ngo abakozi bagera kuri 40% bakaba bari mu murongo w'ubukene tumaze imyaka irenga 11 tuharanira ko hajyaho umushahara fatizo kugira ngo abakozi koko abenshi bagire umushahara ushobora kutuma babaho neza kimuntu kubaho mu mavenda aciriritse bakaba arya bagahaga kwivuza cyangwa kunyura ababo cyangwa se kohereza abana babo mu mashuri n'ibindi mbese bituma umuntu abaho ngo rero kuva iyo myaka 10 yose twagiye twakoze ubushakashatsi tugaragaza uko abakozi babayeho ndetse n'ibitekerezo ariko kugeza ubu n'ibyo twakoze n'ubundi icyo nakwibutsa ni uko twabikoze n'ubundi dukurikije itegeko ry'umurimo gukorera biteganya ko habaho iteka rya minisitiri ushinzwe nyine abakozi ba leta n'umurimo ikiriya umushahara fatizo kuvura muri 2009 twabikoze ariko kugeza ubu nta gisubizo twagize ubu rero nabyo ni ikibazo gikomeye igituma rero mbigarutseho ni uko uwo mushahara fatizo niwo utuma abantu bashobora kubaho ne kuko benshi babura akazi ariko abenshi n'ubundi nta bwizigame bakoze kubera ko n'ubundi umushahara bari bafite itaje dushobora gutuma babaho neza ubu ndavuga benshi
yandi hari abashora hari abifite abakozi bakuru ba leta abandi bo mu mirice ariko ari benshi rero n'ubundi nkuko babigaragaje bageze kuri 100% bari mu cyiciro cy'abakene ngo rero ubutumwa navuga nuko natanga nuko twasaba minisiteri y'ishinzwe abakozi ba leta n'umurimo ndetse na guverinoma yose ko ikibazo cy'umushahara afatirwa bakihagurukira kugira ngo abakozi bose bashobore kugira kubona uburyo kugira ngo bashobore kwizigama kugira ngo mbese nk'igihe baguye n'ibiza nk'ibi binyuranye tusigaye duhura nabyo sinako 2019 gusa hari n'izi mvura nazo zigwa zigasenyera abakozi n'abaturage ibyo byose rero iyo umuntu atashoboye kwizigama nabyo aba ari ikibazo nibyo byose cyangwa abantu bagize nk'ingorane ba agisida noneho ugasanga noneho n'ibigo by'ubwishingizi nabyo bibahaye amafaranga adafatitse kubera ko dubona umushahara afatizo tugenderaho niyo mafaranga ijana mu gihe cy'igihumbi kimwe 1980 murabona ko afite imyaka 30. Aha niho yakomeje gusaba izindi nzego nk'uko n'abakozi benshi usanga bakomeza gutakamba ariko ugasanga ugutakamba kwabo kutumvikana kw'inzego zibishinzwe zakagombye kuzajya zibumva zikabarenganura ikindi kandi bagahabwa agaciro kuko aribo batuma byose bigerwaho. Celestin Uyurusha amaboko BTN TV i Kigali.